mbabarira. Muraho neza, nizere ko mwese mumeze neza aho muherereye. Cyusa rero ndetse na mama we ndetse na Sylvie musheki wa Cyusa, Iribagiza yateye intambwe aravuga ngo reka ngende kubasaba imbabazi, narabahemukiye, nshobora kuba naritwaye nabi imbere yabo. Kandi koko yitwaye nabi imbere yabo kuko bo baje bazi yuko Iribagiza ibintu byose bari bimubwire arabyemera. Ntabwo bari bazi yuko Iribagiza araza no gutinyuka akaba yanarwana, akavuga ngo ntibazongere kuvuga yuko ngo bari mushikiwe, bakavuga ngo igihe cyose yari ari hehe. Gusa Iribagiza biriya byose ashobora kuba yarabitewe n'akababaro, akavuga ati babonye nkuze, kubona aribwo baza kuvuga ngo turavukana. Kuki bataje imbere yaho nyiri umwana ngo bankure muri ubu buretwa n'iyi mihangayiko narindimo. Ibyo byose rero mama Sylvie Iribagiza yaje aca bugufi arapfukama aravuga ati mbabarira, nshobora kuba naritwaye nabi imbere yanyu. Mama Sylvie rero nta bintu byinshi yavuze, ahubwo yahise ahaguruka aragenda aramwihorera. Iribagiza bibonye gutyo yegerana Cyusa aramubwira ati mbabarira. Cyusa aramwitegereza nawe arahaguruka arigendera. Iribagiza ararira, arangije yegerana Sylvie. Sylvie basi we ntabwo yahagurutse ngo yigendere, ahubwo yamwumvishije. Sylvie aramubwira ngo waradusebeje. Iribagiza yamubwiraga ati genda unsabire imbabazi mama wawe, genda unsabire imbabazi Cyusa. Iribagiza ariko ari kubwira Sylvie akavuga ngo waradusebeje cyane, ntabwo twari tuzi yuko ushobora kwitwara kuriya cyane. Wasebeje yewe, wasebeje n'umuryango wanjye. Nuriya muntu koko wari waje musaza wawe nawe wange kumwumvira. Ibyo byose rero nibyo Sylvie yabwiraga Iribagiza. Gusa Sylvie yaje gusoza amubwira ngo nubwo ubona bakurakariye ariko urukundo bagukunda ruruta ibyo wabakoreye, ruruta umubabaro baba bafite. Igihe icyo ari cyo cyose barakubabarira. Wowe ihangane, wowe tuza, ntugire ubwoba, ntugire ikibazo, baraza kukubabarira. Iribagiza rero yahise ataha aragenda. Mukanambara aramwicaza atangira amubwira uburyo ari mama we, uburyo bamureze, uburyo babanye nawe akiri mutoya. Ati rero ibintu byose biri kuza bihwihwiswa, ibintu byose biri kuzwa bivugwa, bamushaka nko kumutwara bavuga ngo musaza we amenye yuko batabyara abahungu, amenye yuko nta kibazo biriya abyirengagize. kandi nyine buriya mama Mukanambara yaranishimiye uburyo Iribagiza yitwaye neza, agasebya bariya abantu. kandi Iribagiza we yavugaga ngo impamvu yabikoze ngo nuko yari azi yuko uriya mupolisi ashobora kubafunga, rero bakamufungira ababyeyi. ariko wanamugane nubwo Iribagiza wenda baba baramufashe nabi, ariko bamufitiye runini. kubona abantu bifata bagakurera, abantu bifata bakagushakira aho kuba, abantu bifata bakakumenyera ibintu byabo byose, urabona muri iki gihe biba bigoye kugira ngo babone. rero Iribagiza ntabwo yifuzaga kubatakaza ngo bagiye ngo kubafunga ngo bamenye ngo umuntu ahangaha. ibyo byose rero Iribagiza yabicanyemo umucyo. gusa turi kubona yuko Iribagiza yatangiye guhinduka, atekereza ati ibyo nakoze nshobora kuba narabikoreye abantu babi. se biraherera hehe? Iribagiza araza kumenya ukuri Iribagiza, cyangwa araza kumenya ibindi byisomboyeho? nawe yavuze yuko agiye gukora iperereza, agiye gukoresha uko ashoboye nawe akamenya ukuri. kandi na musaza we yavuze yuko agiye gukoresha uko ashoboye nawe akamenya ukuri.